Ibihe byiza bakunzi ba Asante TV rekanizira ko mumeze neza cyane gatanu kuri gatanu ngiye nitwa Valence Nzabimana iyo tubana umunsi ku munsi angaha kuri Asante TV ni byinshi cyane ngufitiye tugomba kugenda tuganira turi ba ese ibintu byaba byifashe ebite nkubwire ko amakuru ari menshi cyane abantu mwese mwemaze iminsi bwa muti ese kuri Asante bimeze ebite uyu munsi rero turahari cyane none twagarutse nkubwire ko ibintu bimeze neza cyane gatanu kuri gatanu nkubwire ngo utarakana subscribe cyagurutse aho kandi ubundi ibintu bikomeze bigende neza cyane gatanu kuri gatanu uyu munsi rero kwikoreza umuzigo wa Kongo ni nko kujya gutya kwikoreza cyangwa se bakwikoreza umurambo w'impyisi ayo namagambo Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagiye avuga ubwo yaganiraga n'itangaza makuru Perezida Kagame kandi yagaragaje ko uko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'Uburundi uyu munsi bahuriranye cyangwa se bahuje imyumvire itakigezweho ese ahangaha byaba bimeze bite n'amakuru menshi agenda avugwa ahangaha ndetse turaza no kwerekeza hanze y'u Rwanda turebe uburyo ibintu byifashe turi bari mu Burusiya ase byaba byifashe bite ibiri u Burusiya rero uyu munsi kiri kugenda cyavugwa nuko uyu munsi bakangije ibikorwa remezo by'ingufu hafi ya byose mu hitwa Kharkiv ese ahangaha byaba abyagenze bite byose nahangaha kuri Asante TV nibyo naguteguriye uyu munsi ngewe nitwa Valence niyo tubibanira kurajeya ubundi tugende twibanira tumenye uburyo ibintu byifashe tuba tugomba kugenda tuganira tureba uburyo ibintu byifashe amakuru yo abari menshi cyane kandi tuba tugomba kugenda tuyabagezaho umunsi ku munsi tureba uburyo ibintu byifashe nyore kuri iyi nkuru rero ivuga uburyo Perezida Paul Kagame yagaragaje ko aho bigeze amahanga akwiye kureka gukomeza kwikoreza u Rwanda ibibazo byo mu rasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuko naho bihuriye cyangwa se naho u Rwanda uyu munsi ruhuriye nabyo ni amagambo rero agenda atangazwa uyu munsi na Perezida nibyo yagendaga agaragaza uyu munsi aho yavuze ko ikibazo cy'uyu umutwe by'umwihariko cyatumye umubano w'u Rwanda ndetse na Kongo ugenda uhungabana uyu mubano wagiye uzamba ese byaba byifashe bite u Rwanda rero rumaze igihe rwotswe igitutu n'ibihugu by'amahanga birusaba guhagarika ubufasha rushinzwe guha inyeshyamba z'umutwe wa M23 ndetse rukanavana ingabo zarwo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hariya mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru yose n'amagambo u Rwanda rusabwa umunsi ku munsi ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibihugu bigiye bitandukanye byose bisaba ko u Rwanda rwavariya ikibazo rero cy'uyu mutwe by'umwihariko cyatumye umubano warwo ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uzamba ndetse uyu munsi bikaba bimaze imyaka irenga ibiri uyu munsi bitameze neza ndetse rero ibiganiro bya Nairobi ndetse na Rwanda bigamije kusubiza cyangwa se kusubiza uko warumeze mu byo nta musaruro byigeze bitanga kugeza n'uyu munsi nta kigeze kibaho biravuga ko abari hariya bagerageje kuba hari ibyo bahindura ariko bikarangira byanze bikarangira nta numwe uvuze ko ikibazo kigomba kuba cyarangira Perezida Kagame rero kuri uyu wa mbere ubwo yari mu kiganiro n'itangazamakuru n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye birimo bya Radio TV 10 ndetse na RFM yagaragaje ko u Rwanda rumaze kuramirwa guhora rwikoreza umuzigo cyangwa se guhora rwikorezwa umuzigo wa Kongo nyamara akabaye wikorerwa n'abayobozi ndetse n'abaturage b'iki gihugu yagize ati rero nk'ikibazo cya Kongo abaturage bavuga uburasirazuba bwa Kongo ukibwira ngo ni ikindi gihugu oya ni Kongo iyo bavuze ngo kiriya gihugu ntabwo ari igihugu cya kure ni igihugu cya Kongo ibibazo rero biri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ibibazo bikomoka muri Kongo by'umuyobozi wa Kongo uyu munsi ati hari ubwo rero u Rwanda barwikoreza umuzi umuzigo wa Kongo ukagira ngo nibindi ibindi umuzigo rero wa Kongo ukwiye kuba wikorerwa n'abanyakongo ndetse n'abayobozi ibayo ntabwo kwiriye kuba wikorerwa n'abanyarwanda n'abayobozi b'u Rwanda kandi bibaye igihe kinini u Rwanda rwabikoreje umuzigo wa Kongo igihe kinini ibintu birambiranye kukwikoreza umuzigo wa Kongo ni nko kwikoreza umurambo w'impyisi aya ngaya namwe mu magambo Paul Kagame yagiye avuga ni Perezida u Rwanda uyu rero Perezida w'u Rwanda Kagame kandi yunzemo ko abanyarwanda bafite ibibazo byabo bwite bakwiye kwikorera bityo ko bidakwiye ko bikorezwa ibibazo by'ibindi ibihugu umukuru w'igihugu kandi yagaragaje ko impamvu ibihugu bitandukanye bihitamo kwereka ibibazo bya Kongo
cyangwa se kuba bajya gutya bakaba babireka ari uko uyu munsi igihugu cyangwa se iki gihugu gisanzwe gikize kandi hari inyungu bifitemo yunzemo ko rero ibibazo iki gihugu gifite cyangwa se ikibazo uyu munsi igihugu gifite cyoroshye gusa kikaba kidashobora gukemuka kubera ikibazo cy'abayobora kiriya gihugu badashobora cyangwa se badashobotse ndetse n'abaturage biganjemo abavuga ikinyarwanda badaharanira uburenganzira bwabo uko ubukwiye yose n'amagambo yagiye avugira hariya mu burasirazuba bwa Repubulika rwose agenda havugwa avuga ati rwose ibiri kuba hariya ni ibintu bidakwiriye cyane tukiri kuri iyi nkuru rero ivuga uburyo ibintu byifashe nkubwire ko nanone yunzemo avuga ibijyanye nuko uyu munsi u Rwanda ruhagaze ndetse hagati ya Rwanda na Congo ndetse n'u Burundi amagambo agiye atangaza ndetse n'amagambo agaragaza ko uyu munsi umutekano utameze neza cyane muri ibi bihugu umukuru w'u Rwanda rero uri mu kiganiro ndetse ni ikiganiro cyatambutse kuri Radio TV ndetse na RFM uko nagendaga mbigarukaho Paul Kagame yagaragaje uko mu bihugu by'u Burundi ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Congo bahuriye ku cyangwa se bahuriye ku myumvire imeze nk'iyabakoze genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ndetse anashimangira ko atari umwihariko wabo kuko no kubitwa cyangwa se kubitwa ko bateye imbere hari abakigaragaraza iyo myumvire ishaje itakabaye ikigaragara uyu munsi ibi rero umukuru w'igihugu ubwo yabivugaga yavuze ko mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ndetse no mu Burundi hakirangwa ivangura rishingiye ku moko ibintu yemeza ko atari n'umwihariko w'ibi bihugu kuko no mu ndi cyangwa se mu bindi bihugu bindi byateye imbere ko naho hagenda hagaragaramo ibibazo by'irondaruhu ikitwa racism ndetse ugasanga na politike yabyo yubakiye kuri ibyo bintu cyangwa se ibyo wakitwa kari imyumvire yashaje ikitwa primitivity ibi rero akarabona ko bidatandukanye no kuba abakoze genocide yakorewe abatutsi nabo bari bafite inyumvire yo kumva ko abatutsi batagomba kuba babaho ayo ni amagambo yagiye atangaza ati rero sumwihariko sino muri Afurika gusa biragenda bikajya n'ahandi buriya nk'irondaruhu racism nabyo nabishyira aho ngaho nita ko ari intekerezo zitangaje cyangwa se zitajyanye n'igihe imyumvire ya kera ntabwo iri mu bantu bakiri inyuma gusa nk'abanyafurika cyangwa se abanyarwanda n'abandi bari hanze bandi twita ko bateye imbere nabo uyu munsi ibi ibyamaze kubageramo ibyo ni ibintu navuga ko ari ibintu bidakwiriye mu banyarwanda cyangwa se mu zindi ngeri z'abantu bose batuye ku isi yose aya ni amagambo yatangaza agaragaza ko ibi byose bidakwiriye kugenda bikorwa umukuru w'u Rwanda kandi rero ariko akomeza cyangwa se akomoza ku ruhande rw'u Rwanda hari impinduka zabaye ku buryo ubu uko igihugu gihagaze bigaragaza ko gifite icyerekezo cyangwa se inzira nziza ndetse nuko cyarenze inzira cyangwa se iriya myumvire ishaje binyuze mu kwigisha abantu bagahinduka cyangwa se bakaba bahindura imyumvire ariko no mu gutanga ubutabera byose bikagenda bikorwa yose n'amagambo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagiye agaragaza ubwo yaganiraga n'ibitangazamakuru byahangaha mu Rwanda njye nitwa Valise Zaburimana njye tubona umunsi ku munsi hanga kuri Asante TV kugira ngo kanda subscribe dukomeze tugende twibanira umunsi ku munsi.